Umweru mugufi ni 360. Uruseke ni 400. Kinigi ni 700. Kandi buno kinigi ni wapfa kuyibona hano atari bira bikongomani bari kohereza. Ibi birimo kubagiraho izihe ngaruka nkamwe. Ingaruka? Bose mwe se umwero kwa gukora ku mufuka. Muri restaurant uza hano ndere inote y'igihumbi bajya kugushyiraho ifiriti. Bakaguhanga ibiryo bya 500. Hano hari abakozi b'Imana bajyaga baza bakabwira abantu mu isoko ngo baretse uburozi bwabo, baretse gucururiza ku miti, guhubika abantu, babiretse. Ejo mundi hano nibimuye abantu kwa Mutanga na basenyagura ibitanda bagasangamo ibipfunyika baragiye bapfunyika mu bitanda. None surumba, hey, n'imiti ngo babita inzaratsi bacururiza. Ikibazo cy'izamuka ry'ibiciro ku bicuruzwa ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru, ariko kugeza kuri uyu munsi wa none ngo ikijyanye n'ibirayi byo birimo kuribwa n'umugabo bigasiba undi. Ibirayi se? Ibirayi, ubu biriko ry'abakire gusa. Ikiro kiri kurangahe? Ikiro kimeze gute? Biramoko angahe? Biramoko ane atandukanye. Hari kuruse cyari Kinigi, hari na peko, hari n'umweru mugufi. Umweru mugufi ni 360. Uruseke ni 400. Kinigi ni 700. Mu ntangiriro z'iki cyumweru nibwo twabagejeje inkuru y'abaturage batuye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda, abafatwaga nk'isoko y'ibirayi, aho nabo abaturage batakaga bavuga ko kuri ubu ntawe urimo kubirya ngo kubera ko igiciro cyari kiri ku mafaranga 450 y'u Rwanda. Ewe, aha, nasembese rwose nta mibereho nta kigenda mu muzima kuva niga kubaho navuga niho nakumva ngo ikiro cy'ibirayi ni 450 ubundi twiguriraga mu bisobane, none ibi minzani yateye ntawe kirya n'ibirayi ubusa utuzi n'ibirayi ko bisa kandi ari mu bihinga hayinya bijaga i Kigali. Kuri ubu abakorera mu gasantere ka Nyabugogo ndetse n'abacuruzi nabo barimo kurira yo kwarika, kuko ukigeraho bino birayi bicururizwa usanga inzu zimwe na zimwe zera ngo kubirayi bya Kinigi aho ikiro kirimo kugura amafaranga 700. Hano habaga barimo nk'amatoni n'amatoni, none nawe urarebesha amaso nta n'ibiro 200 birimo, kandi imisoro umuntu aba akeneye gusora urana mu nyir'imiryango ntiwamubwira ngo COVID arateye ntiwabura kumwishyura umuryango, kandi nanone ntiwakwicara mu rugo, kwicara mu rugo niyanzara. Kuba bimeze gutya ni uko babiguze byagiye byageze byabonetse nta byaje byabonetse nta nubwo ikiyo cyagira kuri ayo ngayo use kuva wakabaho wese ubwo wumvise ibirayi biri kugura ayo mafaranga kandi byose bije nyuma bije kubera ibiri COVID ubundi mbere niwaza hano ikiro kakigura n'150 none dore kiyongereyeho kikubyishoza inga kikubye hafi gatanu ubuse ubwo urambwira kandi noneho si ibirayi byonyine ni ibintu byose, ibintu byose byarahenze ubuse tuzabaho gute ko turi mu nzara ikomeye. Bihe biragoye, biragoye, bino bihe turimo biragoye, ibirayi biri guhenda cyane kandi urabona n'amafaranga yarabuze, niyo mpamvu natwe twari dufite abakiriya hano nabo ntago bakize, kandi abenshi bazaga baje kugura ibirayi, ibirayi ho byahendeye n'abakiriya tukibona. Bamwe mu baturage ntibatinya kuvuga ko iki ari igihano cy'Uwiteka ndetse bakanashimangira ko ibi bigaragaza ko isi yarangiye. Bino bihe turimo birakomeye, umuntu uzi ubwenge buriya umuntu uzi ubwenge yakurikira Imana bigishoboka, kuko njye nemera ko ari ibihano by'Imana byamanutse. Njye mu kwemera kwanjye, mu kwemera kwanjye nk'umuntu usenga, njye nemera ko ibingibi ari ibihano by'Imana byamanutse ndetse n'ibirayi se gusa. None se reka nkubwire, uyu mwaka biri na veni ko n'ubundi Imana iba yaravuze ko ari wo ije guhanira, ni kangahe udahora n'abakozi b'Imana bavuga ngo Imana ije guhemba no guhana, kandi koko ije guhana. None se n'ibihano ntibyatangiye bivuze ngo isi yarangiye? Isi yarangiye, ahubwo umuntu uzi ubwenge nite ku iherezo rye. Umuntu uzi ubwenge nite ku iherezo rye. Isi yarangiye, ubuzima dufite ni ubuzima bw'igihe gito. Umva, ubundi bino bihe turimo ni ibihe bikomeye, umuntu uzi ubwenge nite ku iherezo rye, kubera yuko ibihe turimo ni ibihe by'imeruka, kandi imeruka ikomeye. Inzara ziyongera, inzara nimara kwiyongera, urumva
inzara nimara kwiyongera hakurikireho amapfa dashira. None se kwino saha wa mugani n'abantu bari gukora muri ubu ngubu ni bakeya. Mwese nimwavuza akazi hano harimo abantu barenga hafi magana ngahe ni benshi cyane. Ushobora no kubabarana 500 bakarenga kandi bicaye nta kazi bafite. Urumva zo atari ibihe bya nyuma. Gahubwo nguze ubwenge nite ku iherezo rye. Tubyo tubisanga. Muri biriya byanditsemo kubera yuko mu Barewi uzasome mu Barewi 23:27 yuko nyine abatari kugendera mu nzira z'Uwiteka ibyago 7 bigiye kubamanukiraho. Ibi rero nibyo byago 7 bigiye kumanukira isi kandi n'isi yose. Mu Barewi ibice 23:27 muri Marake 3:19 haranditse ngo umunsi w'Uwiteka ngo dore Uwiteka azarimbura inkozi z'ibibi n'abibone bose bazakongoka bibishingwa. Ni ikikubwira rero yuko Imana yacu yarababaye ngo kandi igiye kusuka umujinya ku isi. Yababajwe n'iki? Yababajwe n'abantu banze guhinduka bakirirwa mu bigirwamana bakirirwa mu byaha ngaho ubusinzi ngaho ubusambanyi ngaho ngo iki uyu mugi se uyu mugi urimo ibyaha byinshi ndetse n'ubutinganyi nabwo burimo. Urumva Imana yarababaye kandi wibuke yuko yarimbuye Sodoma na Gomora kubera ubutinganyi bwabaye bwinshi kandi noneho ibyaha ubu byararenze byarenze umupaka. Ariko jya uvuga muri kamera. Oya nta kibazo reka ndebemo. Ibyaha byarenze umupaka. Imana yarababaye. Yohereza abakozi bayo mu muhanda baraza mu isoko baraza ahantu hose. Imana yarababaye kandi yarababaye. Ni bangahe se bayiriho? Abari bamwe babihango bazabona ijuru. Ni bangahe se bazabona ijuru? Kari umwe ku ijana. Kigali byakomeye. Niba se bidakomeye ahubwo bamwe bazataha n'amaguru. Oya umva njye nkubwije ukuri njye hano ubundi bakunda kunyita pasiteri kuko mba bakangurira ngo bave mu byaha bite ku iherezo ryabo bashaka ubugingo. Nawe ubundi ubu nta cyakorwa twemera rwacu numva numva igihe cyiza gikorwa kuba ngo ibahubwo ibyaje byacanze abantu ndeka nkubwize ukuri ubundi niba Imana ivuga ngo ije guhana nta mwana w'umuntu wakwitambika umugambi wayo. Kandi Imana niba arahereye icyo arivuga ngo abantu nibave mu byaha bakizwe noneho bakaba barasubiye inyuma ahubwo bakagwa ugasanga n'umuntu wasengaga nakera imbuto ahatuye ruma ni ibintu bikomeye ugasanga umuntu wari uzi intangarugero ukavuga ati uyu muntu arakijijwe ukabona yaraguye ni gute se ni gute Imana itababara. Nyamara byarakomeye. None se nkubwije ukuri njye ni hari umuntu kuri interineti wambwiye ngo birababaje kuba na pasiteri asigaye asambanira mu rusengero. Ikintu rwose narabyumvishe hari akimironko hari uwo bafashe rwose ari no kubinyereka kuri interineti ngo umuntu w'umupasiteri agasambanira mu rusengero agasambana n'inama ye ngo yatanzwe n'umugore. Urumva birababaje. Noneho ikindi nanone kuba n'abantu bita abashumba batakera imbuto kandi bitwa ngo barayobora inama nyinshi ugasanga umushumba arimo arakorwa ibintu udakwiye gukorwa n'umuntu witwa ngo arayobora inama. Reguriya n'ubu hagarara Imana ku isi kuko aba arimo arayobora imbaga nyinshi kugira ngo azerekeze ku bugingo. Ibi ni ibihano by'Uwiteka ahubwo nareka nanjye nkubwize ukuri njye nakubwiza ukuri kandi ukuri gukomeye kandi ukuri kuzima niko abantu wenda bababwiza ukuri ntibumve ntago bizora ahubwo bizakomera. Ubu buzima turimo ntabwo buzora ahubwo buzakomera. None se nta n'uri umuntu nureba ukwezi kuvuyemo kurimo kuraba kubi noneho gukurikiraho kukaba kubi kurushaho. Mbese ubuzima butagiye kuba bubi ni kurushaho ni he? Ngaho ibanze reka noneho nanjye ngarukeho mbivuge. Hano hari abakozi b'Imana bajyaga baza bakabwira abantu mu isoko ngo baretse uburozi bwabo baretse gucururiza ku miti guhubika abantu babiretse. Ejo bundi hano nibimuye abantu kwa Mutanga basenyagura ibitanda bagasangamo ibipfunyika baragiye bapfunyika mu bitanda. None se urumva n'imiti ngo babita inzaratsi bacururiza. Rega buriya harimo abantu bakeye Imana yohereza bakaza kubabwiza ukuri kandi hari n'abacururiza ku nzaratsi kandi bibaho. Urumva
babarimitse ibigirwamana naba umuntu narukundo naki ari ubugome gusa abantu babimitsemo barangiza ngo bazabaho neza kuba neza so ku muntu umva nibijambo ry'Imana rivuga ngo na mahoro umunyabya naye hariko murakoze cyane Imana ibarinde. Abacuruzi bagira icyo basaba ministeri ifite ibikorwa by'ubucuruzi mu nshingano. Twavuga twanasaba nuko yakwegera bari abahinzi nka ministeri ifite inshingano mu bucuruzi cyangwa ikagera bari abahinzi ikabegera ikabashikiriza imbuto yenda ikagura make kugira ngo bya birayi bijye ku isoko biri ku giciro cyo hasi. Bategereye abahinzi nka ministeri ifite inshingano mu bijyanye n'ubucuruzi cyangwa bw'ibirayi nitabegera biragaragara ko igiciro kizakomeza kikazamuka abantu bagahinga ibirayi bagahinga ibirayi bike ugasanga noneho igiciro gikomeje kuzamuka bitewe n'uko yambuto batayibegereje. Ibi kandi byagize ingaruka ku bagana amaresitora ngo kubera yuko guhabwa ifiriti nabyo ari umugani. Nta firiti yazaga ya firiti ikase rukora ko ari ibirayi bikaranze mu mavuta ariko ari neta na kinege cyariyongereye kuko hano baruraga 700 ubundi dore byariyongereye kandi n'ubundi baduhaga ibiryo byinshi cyane dore uko nako byagabanyutse twabiguraga 700 800. Abacuruza amaresitora nabo bavuga ko impamvu ifiriti bayihagararaho mu gihe bahagararaga ku nyama ngo babiterwa n'uko igiciro cy'ibirayi ku isoko gikanganye cyane. Anyita Rukundo Samuel. Iyi ni iyihe resitora? Yitwa Mu Rugo Restaurant. Bipura urumva yarazamutse bitewe n'ibirayi umukiriya kugira ngo mu rwego rwo kugira ngo abakiriya bajye ati mo turababitse bitewe n'ibirayi byabuze kurumva ko ibirayi byahenze ushyiraho agafiriti gakeya nawe urabyumva ntabwo wagashyiraho bitewe n'ibirayi uko biba bihagaze ku isoko. Ubona hakorwa iki kuri iki kibazo? Ikibazo ni uko inzego zibishinzwe zakorana zikagabanya ibiciro by'ibirayi kugira ngo ahantu ibintu bigende neza. Turacyagerageza kuvugana n'inzego zirebwa n'iki kibazo yaba ministeri ifite ibikorwa by'ubucuruzi mu nshingano ndetse n'urugaga rw'abikorera PSF ubwo baragira icyo badutangariza ku bijyanye n'icyo bagiye gukora kugira ngo abaturage batarwara bwaki biturutse ku kuba nta muntu urimo kubasha guhaha ibyo kurya. Tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.